yaransezeye, yarampaye ubutumwa kandi bwiza. Nahamagariza kuri iyo nshuro ya 7 ngo uyu mumama yakoze accident. Nta rindi jambo nagombaga kubaza, ni ya grave cyangwa? Muganga ntiyansubiza. Ndakubaza, ni grave cyangwa? Muganga arambwira ngo turi kumubutabazi. Noneho duhagarara mu maferuje hagati rero, mbona ambulance iratambutse. Ubwo bwari bwinshi, ndavuga se ngure agacupa kamwe ninywere kugira ngo muganga ibyo arambwira mbashe kubyakira, ntazabeshyira agacupa, niko nese mvuga. Turagenda, ariko Liza yigeze ansezeraho arambwira ngo sinzongere kubona unywa bino bintu, si byiza kubera yuko. Ubwo rero nageze ku bitaro mbona amaguru ya Liza yabaye umweru, mwege nari nabibabwira, ndayabona yabaye umweru, ariko nakubonagamo imbere n'abaganga, nyabonye yabaye umweru nk'umuntu ureba filime. Ubwo nyine ndabyumva, ndeba amaso mbona yari kugenda. Ndangije ndavuga, Liza uransize, ndabyemeye, nzakora ibyo wagombaga gukora. Mission narigishijwe exercice nakubwiraga, ni Imana yambwiraga ngo ntangire nitoze exercice kuba kutagira ibanga nkabikubwira. So ntago exercice yari igenewe wowe, yari igenewe ngewe, kandi ndabyakiriye. Turasohoka, Eric aza kumpumuriza na mama. Avuga aba bantu se nkikomeza. Sasa bamujyana muri radio kureba ko ahatagize ikibazo. Bamujyanye bakatubwira ngo moto ngo yakoze accident, ngo imunyura hejuru. Mwese muzi ibiro bya moto, iyo ibikora yari kugira ibyanyuza mu kanwa haye. So iyo imunyura hejuru, ntangije ndigendera, ntacyo byari bitwaye. Mbaza muganga, bavuye emergency, ukuntu bavuyeyo. Bavuye emergency bajya muri radio uko babonaga amahirwe gihari, ariko bageze muri radio bapima mu mutwe, ariko bageze hano kuri iki gice cyo kumunda, Liza arangije atangira kugaragaza ibimenyetso. Barirukanka bashitura umutima, baba baragiye. Bagezeyo ngewe ubwo baciye hariya, ngenda njya kubatangwa ngo yandebe filime ya nyuma. Ndangije bamunyuzaho, ndamureba, mbona buryo ameze, ndumirwa, ndavuga yego. Ubwo deja ariko nari namaze kubyakira, ariko ntarumva amakuru. Itangenda mbona umuganga nyuzaho direct n'amaraso yafite. Aragotwa, ntabwo yazi ibyo ari byo. Ngo abantu uriya muntu kuducika tubibona, ngo twihute. Barabaganga n'abasirikari, so twihute ni kwikora. Hita mucunga, ndavuga uriya ntago yambonye ko ndi umugabo, wereka njye kumubaza. Namuga muganga, amakuru ni meza, njye ndi umugabo wa Liza. Liza yarasiza yahinduye nani, biriya bita yari yasiza yihinduye. Hari harimo ngewe nawe gusa, atwite. Nono hano harimo we na Rey. Soza yaranditse ngo hari Thursday hano mbere yuko atabaruka. Urabona ko hari ibintu byinshi cyane, nawe uri umuntu ugira ubuteni wabisoma. Nari mbufite, yashakaga ko dukora ishuri rikomeye. Yaranditse munsi saa 6 z'ijoro n'iminota 6, yaranditse ngo mu rwego. Okay. Yesu ashimwe. Yesu nashimwe. Abatamwemera Yesu nashimwe. Byumvikanye. Abemera Yesu, Yesu ashimwe. Now, ntago njya mvuga mfite mikro iginanira. Nagutya murabyumva. Reka dufashe abari inyuma, kuko abari inyuma baratuma Satani yumva ko hari amashimwe. Nimvuga cyane ndacika intege, ariko nimvuga gutya muramunyumva, sibyo? Nakundaga kubazaga pe, ni ngombwa ko navuga yego. So pare wanjye Imana imumugisha, ntarabivuga ahisaza. Nuko nge na Liza twakoraga, ntago twatindaga.
ubu ngubu ndatuje, meze neza cyane, ntabwo mfite aho guhera, ariko ndagerageza. Mbyibagirwa ndaba meze nk'umuntu uri gucanga amakarita. Donc nimvuga ibyo muri 2020 nkaza muri 2026 ntimucanganyikirwe, sibyo? Hanyuma Yesu ashimwe. Abarambiwe nibatahe, nuko twabaga duseka. Abarambiwe ntabwo mbagora kuko barambiwe kandi nibyo. Ariko abashaka kumva iby'Imana nibicare kuko ntabwo Imana izajya irambirwa kudutwara buri munsi. Sibyo? Ndahera ku kintu rizakundaga cyo kwifuriza abantu umugisha. Uwo ari we wese akatsa televiziyo akavuga ngo ariko Clapton akunda kwitabira Imana y'umugisha. Ngo ahantu hose ubu ibyo ndi kubabwira nuko bimeze. Akavuga ngo Babu ko akunda kwitabira Imana y'umugisha. Sibyo? Ibyo ngibyo bizatuma mwumva ko abatabazi mutazi ko babazi, baba bazi. Ndibaza gift ya nyuma iheruka kuza yaje wawe. Wowe? Okay. Ubu urugendo ni rurerure. Ndumva najya kwihagarika, ndumva nakwinanura, ndumva narebariza, ndumva amakuru y'ijuru ameze neza. Ndabamenyesheje mu mezi 3 Riza yarabinyeretse ko agomba kugenda. So tugiye gukora akantu gato cyane kwa Satani, tuvane imfunguzo z'abagomba kugenda bacu twutura cyabakunze hano mu isi, tuhakirizwe no mu ijuru bakire Riza. Si tubyemera? Baramwakira ariko noneho babone ko nkomeye. Najyaga bamutera blague nkamubwira ati ubu ndi major, ngiye ndi major, nukazajya umenyera amakuru mfite ngiti major. Akambwira major wese tiyendi nukazajya ubona impamvu nari colonel arindira amakuru ya major, ngiye ndi major. Ariko umunsi umwe nzajya inyenyeri ufite nzayigira mbe nitwa brigadier general. Sibyo? Bamutwara ababyibuka uko nari mpagaze n'ubundi nka brigadier general. Sibyo? Okay, reka tubanze dukore ikimenyetso kiri prophetique. Tugiye kuvuga amena kwa Satani babyumve. Iyo ni imwe. Mu ijuru babyumva, hano ku isi babyumve, mu ijuru bayikomera amashyi kandi twese tubikoma amashyi. Kandi nusa nk'ubikora gahoro ubyumve ko nyine nuko nguko. Nasezeranyije Riza ko nzakorera Imana igihe cyanjye nanjye kiratangiye. Sibyo? Now njyangira ikibazo cya pressure iyo umuntu adakoze ibintu nshaka. Bijya bimbabaza nkumva nasubiramo paka mbyumvise uko mbishaka. Hano hajegajege twumve ko Yesu ahari. Ninshaka ndekeraho. Ariko nari nzi ko nemeraga Imana nkayemera ukwanjye. Riza kararambwira ngo wa mugabo yambwiye. Uwo mugabo rero ukubwira mubwira guhereza amafaranga yuzuye iyi meza nyibone yuzuye amafaranga. Kumbwira ngo Imana yakubwiye bitugane. So dutangire nabatindira mutandambirwa. Ako nge sinyamagara imbere y'abantu ngo mbarambirwe. Nabo ntibagomba kundamirwa. So nimvuga Yesu ashimwe, twese turarikiriza mu ndamukanyo ngo amen. Kwa Satani agira isoni yumve yuko umwuka w'ubwoba nagiraga w'urupfu noneho ngiye kurera Reyi nkazamushingira. Haleluya. Ibyo nibyo Yesu ashaka. Ibyo nibyo Yesu ashaka.
pare ninjya nkurambirwaho gato ujye wicara uhaguruke kuko brigadier general ntago ajya arananirwa. Ubwo nimba brigadier general wenda guheza ipeti rya full general, urwo nunanirwa ndaba nananiwe. Siko bimeze tayari. Nitubivuga mu isi baramenya ko Imana ibaho kuko nibo basigaje kubimenya. Kwa Satani bo ntago bazi byari byo. Mu ijuru ho bazi ko Imana iriho, ni itegeko ni hame. Mwambaye neza cyane, murasa nk'abantu bagiye kumva ijambo ry'Imana. Nta nubwo ndakoresha Bibiliya wapi, kuko rizandushaga Bibiliya, ariko ndaza kwiga neza Bibiliya, ngomba kuyimenya. Ntago mvuze ngo nzaya nkora ngo Imana izajya imukiza, ariko Imana izabikora. Si amena twavuganye? Yesu nashimwe cyane cyane. Satani yaratsinzwe, Yesu yaragiye azamura imfunguzo z'ubutsinzi, arafunga. Sibyo? Hey! Abo mu isi none ni wangezeho. Utarakizwa nakizwe. Yesu ashimwe! Yesu ashimwe! Nimvuga mu ndimi ndaza kuvuga ngo isambusa. No tugiye kwereka mu ijuru ko twakiye ko rizariyo, sibyo? Yesu ashimwe! Yesu ashimwe! Yesu ashimwe muri kirajyana. Yesu ashimwe hano. Yesu ashimwe hano. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe hariya. Yesu ashimwe hariya. Yesu ashimwe mu ijuru. Umwami. Amen. Kubera ko Yesu ari umwami, ngabana imirimo nariza nagombaga kuyimufasha nk'umufasha wanjye, ariko ndaza kugira ahantu navuze ko Yesu ari umwami. Muratuje? Ibitotsi birashize n'umunaniro? Alright. Ubu tugiye gutangira akazi rero. Tugiye gutangira. Murakoze. Yego ndabyemeye. Yego ndabyemeye. Namaramaje kugukorera, kandi ndabyemeye cyane. Yego ndabyemeye. Namaramaje kugukorera. Yego ndabyemeye. Yego ndabyemeye. Ndabyemeye nzamurira. Ndabyemeye nzabikora byose. Ndabyemeye ibyo wakundaga nzabikunda. Yego ndabyemeye. Yego ndabyemeye. Ndabyemeye Namaramaje hamwe n'Imana kandi ndabyemeye. Uko ureba inyuma yanjye barahari benshi. Kuraje wanteraga nzakomeza nzikira. Yego ndabyemeye. Aho uri kubabwira ngo dore ubona Yesu nasize nkoze training akoze wambereye umudamu mwiza, umukobwa mwiza, umufasha mwiza, udakunda ibyaha, udakunda ko nazana ikibazo nawe. Aho uri ndi kubihamya. Warakoze cyane, wari mwiza pe, wari icyuki nkuko nabikubwiraga, warasekaga neza, wakundaga abantu, wankundaga kurusha abantu. Warakoze. Nyemerera mbivuge ko uko ndi kose nzariyeza imbere yawe.
ntabwo bamfi umwijima wo mwisi namara maze kugukorera. Amen. Janti yavuze ngo ayambona Eric atari seriye. N'undi muvandimwe araza yambwira ngo Riza namubwiye ko umugabo atari seriye. Uzabivamo. Riza ajyaga avuga ati ndamuzi azabishobora, ari guseka ariko umuhaye inshingano maramoya ahita azubahiriza. Izo yansigire ndimo kuzikora. Sibyo? Urugendo rwa Riza rwatangiye muri 2020 muri Covid, aho nakoraga akazi. Arangije ntabwo ari muri 2020, ni 2019 kwa Rwahama. Aza muri anniversaire, n'ubundi twahuriye muri anniversaire mu migati twakoraga. Yes, ndangije nk'abasore bose batereta baba bafite confidence. So confidence nayo ifite ari amagambo yanjye yonyine. Namukubita ikintu cyitwa igambo, aho ndi nta morale yaburaga. We ntagumvamo. Ndamubwira mani handi ubwira umuntu nakagira isesemi yo kukumva, ariko ndamubwira isesemi irarenga atajya gutega amatwi. Ndamuherekeza mugeza kuri bisi. N'uwo mwanya ni mwiza w'Imana igwaye umwanya na profite. Ntago hatereta amafaranga n'ibigambo birakora. Noneho arangije aravuga ngo ngewe ntabwo nkunda abahungu bavuga nkawe. Ndavuga ariko tuzongera duhure, ariko tuzongera duhure. Riza ari guseka muri kubibona. Now arangije arataha, ndataha, ariko hagati aho nari narahuye bwa mbere, nari narahuye na Pasi akunda kunyita ngo Kazungu. Hanga rero yewe ntabwo nitwa Kazungu mu byukuri, ubyo nyibe ubikoze inshuro nyinshi, ariko iyo umuntu yambwiye Kazungu ndarakara ku buryo ushobora kubona uri gukora ivangura. Ubwo nakoraga muri restaurant, ubwo ni 2018 je pense. Noneho arangije araza, yazaga yiruka ngo Kazungu we bite. Ndavuga ati Kazungu ni so, ntukazongere kubimbwira. Arangije abona ko uyu munsi rabayiseriye, arangije arabwira eri none witwa nde? Nitwa Serubibi Shyaka Eric. Nabanje kukubwira ko nitwa Bushanya. Ati je nitwa Bushanya, ariko bongeraho Tonto Bushanya. Arangije arabwira ngo Tonto Bushanya kiri rirakomeye ntaryo nafata. Washobora Serubibi ngo naryo rirakomeye. Washobora Shyaka se ngo witwiranwa na musaza wanjye. Washobora Eric ngo inka yanjye. Ngo nse yose biramucanga ku buryo izina rya mworoheraga yari Bofre. Bigera aho ndamubwira ati ntiwamenye ko nazamuriye amapeti, wajya unyita mu izina ryanjye ko nitwa Papa Ray. Arabyubaha, arabikora. Okay, ubwo Riza muri iyo 2019 aratashye, ndatashye 2020. W'abantu uyobora bakaba bazi ko uvuga ibigambo kandi bagakorera muri ibyo bigambo bya bakabigenderamo. Janti yari aho ngaho. Sasa naje mu gitondo ndi kuvuga ndangije ndaza ndavuga akase nakaye. Sinibukaga ko ari Riza, sinibuka ko ari twahuye 2019. Akase nakaye ndikomereza. Ndagaruka ariko ni na Keza ndigendera, asigara na Petit Frere. Ndangije mbitekereza musanga muri corridor, ndati menya namubwiye na Riza naramubaje biti ni byiza harya tuziranye, niko namubajije. Urumva n'amagambo atuma wibagirwa kubera ko wakoresheje imitsi y'akanwa n'iy'ubwonko. Ntarya tuziranye, arambwira ngo ntago ndi kwibuka neza, ariko ubanza ari muri anniversaire. Nase iyi anniversaire ndigendera. Urumva boss yarampamagaye, ndagenda ndagaruka, ariko ndati cyana Petit Frere yakinangaze nabamombye. Right. Noneho ndamubwira turaganira. Bwa mbere nta mezi abiri aramara abakubise umukozi twese twasuzuguraga, sibyo? Kuko ntago yari azi gukora, ubwo twese twamusuzuguraga.
arangije amukorera anniversaire ansaba ko ngomba kuba mpari dufata amafoto postere zose zishoboka ntabwo iki cyara ndagitwara kera kabaye noneho sha abankatira kubera amagambo narayakatira se Riza dutangiye gukundanaho anniversaire mwabonye bari bashyize hariya iriya keke ni njye wayikoze najya gukora keke akambwira ngo wow iyi ni nziza nta munsi nigeze no iyo yabonaga ifite inenge ntabwo avuga ni mbi yaba ati nta kuntu twakosoraho aka kantu uko byaba byiza kurushaho nawe Riza arifata arambwira ngo rero twarakundanaga nyine bitari seriye arambwira ngo rero uraza kuza muri anniversaire yanjye yabeye Phoenix pasi sibyo yabereye Phoenix riya yego yabereye Phoenix ese Eric yagiye yabereye Phoenix uraza kwihangana uze narababwiye ko mfite umukunzi ubwo nyine murabyumva uri umuntu ugira amagambo inyuma aravuga ati sato barakobeye Riza anniversaire irabaye umugambi w'Imana ninkugeraho muri umirwa anniversaire irabaye irarangiye ntago nayigiyemo banyiteguye nari nanakwebye nakundaga no ubanza nandi kuzasara sinzi ukuntu byari bimeze mu kazi kugira ngo abakozi bakore imirimo yabo bishimye nakoraga ibishoboka byose kugira ngo kuko muri covid hari ukuntu akazi kabayemo kenshi noneho abantu bananirwa agakenera morale bigatuma nambara urukweto rumwe rudasa n'urundi kugira ngo bakomeze bagire morale bishime Eric nakora ibintu neza natwe numvaga ko nyine bimeze neza cyane arangije aragenda iryo joro ahita aza kundeba yarakaye bimwe bitabaho ko ni gute ngewe ngutumira ntuzi rero izagiraga igitsure gikomeye nkabura icyo mubwira jewe ntabwo mbyumva gute utaje nkamusobanurira nafite akazi kenshi abakiriya bari benshi abakiriya ntabwo banduta mu mutima nkavuga none se ko nta tutabigize official ko dukunda uranshakaho iki ariko nkikaruma hati batangatira niboneye akuki nkati ubutanzayizamo uzaza muyihida hari usabwa kuyizamo umukobwa arangije turataha ariko numva sinyuzwe mwandikira message musaba imbabazi turasohokana tujya mu giporoso ku gisimenti musaba imbabazi ariko mbona ntari kubyumva nizo nkoko yakundaga ahaguruka ataziriye aragenda ageze imbere donc agiye gufata moto arangije aragaruka yabyimbye mbona aringiye ntagusezeye ntamuga warugiye ntumvaga ko barangije kumpa indobo ndavuga okay ndavuga bye namanutse umuhanda wose njya Sonatube akari inyuma yanjye nta kuvugana Riza arangije arambwira ngo biba byose tuba tukwiye kubyakira ndakubabariye arambohora ubwo numva ko nyiri mu rukundo ndyohewe papa yari atarabimenya nta muntu wawe ukabamenya icyetsi wabo kandi nabwo bari batari bambona no Riza aza kurwara njya kumusura afite ikibazo gikomeye arwaye amenyo yanga ko tubonana Janet aranyura anyuye abona ariko Janet ntago yamenye ko yarabizi ahubwo numvaga mfite isoni ndi kumva bose barabizi ko ndi ikigwari na Janet abira anniversaire natari ubwo anyuye agenda ambwira ukuntu Riza ameze numva ndanyuzwe na makuru meza nari njyanye Rizaza kugenda training zari zirangiye urumva menya narakoze amakosa gutereta umunyeshuri nigishaga simbizi ariko nyine ntago yari umunyeshuri kubera ko yaraje kwimenyereza akazi nagira ndobe ifi yanjye hakiri kare no agiye aza nanjye ngira amahirwe tukaza tuvugana ariko aza kumpamagara kuri telefone ngo tuzaye tuganira ndi kwihuta munyanganire njya gukorera Igisenyi ariko kubera ubwiyemezi bwinshi naramuhamagaye niyamfata ndamubwira ngo uzi ko ndi umusore mwiza wa grave umukobwa wese atapfa kwiyemeraho nubwo uzi ko ngira amagambo iyo nenge uyinziho ni cyane nta ntukazagera wanga kunyitaba rero uhereye umunsi yaranamburotse aramboroka da
umuntu noneho nyuma yaho yabitekerejeho neza anyandikira ka message arambaza ngo ufite umwanya ryari ngo tuganire urugendo rwa Liza rugiye gutangira rero ubu narindi kuvuga ngo incamake Liza ndi Gisenyi ndi muri ibyo byose equipe ya Barcelona yagiye gukina na Real Madrid mumenyesha ko Real Madrid iri butsinde Barcelona twawungiye kugarura mu rukundo kubera umupira na keke y'igikombe nari nkoze iri witasi iyo nyitekereje numva nyuzwe cyane arangije arambwira ngo iri keke wakoze ninzi twaraganiye umwanya munini none ndaga ngiye kuryama rero ndinaniriwe ko nzi ko bankatiye byarangiye arangije arambaza harya iri muri 2022 harya ubundi ufite imyaka ingahe 25 niko nese mubwira 25 ngo ko kiri moto se washoboye iby'urugo ndamugana none se wumvaga ngende itaye kujya mu rugo uretse kumbeshya atariko bigomba kuba ngo na sister Janet yarashatse bana n'abandi bose barashatse ndavuga ati ufite ubibwira Eric afite igikomere ntarababwira ubwo ndazamutse i Kigali ngarutse noneho kwikorera masangariza sasa wowe uje mukumfasha akazi ti nare papa yamusanze aramunshimira arabimbwa ati Eric kuko gudije vuga umwana nagucike uriya mwana ni mwiza afite uburere mu mutima nkavuga ati umwana no wanjye ndamwifite ari mu kazi ari kumfasha sasa vie ari kubinyumvisha ariko vie akambwira ngo baramugutwara gira vuba umutima ndamubaza uri gushaka kuvuga iki mujyana amago ndavuga vie ibyamago nani nyiri urubyiruko ibyamago rero ubyibagirwe ndakomeza mbere nawe nk'inshuti yawe ariko sibubwiye ko dukundana nkabimuhisha kuko twakuze twese ababizi neza dutinya ko dufite abakunzi mwishoye mu ngeza z'ubusambanyi murananiranye nibyo byari twangaga twese sibyo se nangaga rero ko mu rugo banzeho dosiye nyinshi ariko iyo ngiyo itazangwaho nkayigendera kure Liza akanga zaza kugusura yaza kunsura ndamuhisha hera Liza tuza gukomeza agira umutima w'ubutwari yajyaga ambwira ntuzavuge ko ari wo ngiye wagusabye ko dukundana ujye ukomeza uvuga ko ari wo ngiye uwo wabisabye nk'umugabo ntabwo bibaho Liza yansabye ko dukundana anansaba ko twakora ubukwe ndabyemera ibindi ndabitarutse mu guteretana rero ndi kuvuga utubanga dukeya dutuma umuntu ajya mu ijuru aho ayarari anezerwe arambwira ngo rero Eric urabizi ko mama bamuvugaho ibi ngibi ni cyane bimenye rero ntabwo narimbiza bimenye rero bamuvugaho ibi ngibi bitazaduteranya okay urabizi ko agataho nari namubwiye ngo nge sinkunda ibi bintu mbanza guca umurongo gutya ndati uragumana n'aba na biriya kubera ko ukibakunze ariko uragumana nanjye kubera ko ushaka ko twakundana arangije araza aravuga ati bariya se ntibazashakana ntase mane bari uretse ko bafite imodoka ngiye nkaba nayifite ngo ya ibyo nabirenze mane mu mwuka yari mugari Liza arangije arambwira ngo turi kuzamuka Phoenix ubwo twatangiye dosi zo gukundana turi kuzamuka Phoenix akuramo amenyo arambwira ngo buretse gato ndi mu rusengero icyo gihe nasengeraga muri Nibature buri munsi najyaga muri Nibature buri munsi ndi guzuva cyana kitancika ubwo kumva nari maze kwemera ndavuga mana ndifuza ko umugore wanjye azanyereka inenge ntagiye kuyishakisha so niba turirangiye Liza turi kuzamuka Phoenix akuramo amenyo arambwira ngo ese vemera kunkunda kondi ndamubwira ngo ndabanza ndamwitegereza ngira n'isoni zo kumureba ndavuga uyu nguyu se ngiye gutsindwa nibuka ko iryo jambo yari narisengeye inenge ye mba ndayibonye ndayimenya twese twari tuzi ko inenge ari mugufi mba ndayimenye kandi ndayikunda cyane ubukwe turi kubutegura Liza kubera ko yari umugenzi yari yaraje mu cyimbo cy'Imana kugira ngo anshumbushe kugira ngo anyereke ko Imana ikora kandi ivuga narabibonye arangije arambwira ngo urabona ko yakundaga ibintu bisa neza cyane bamwitaga mama Fresher mama Coach mama cyangwe byinshi
arangije arambwira ngo Eric yarambwiye yanyitaga bu arangije bu turi mu nzira zo gukora ubukwe reka dufate icyumweru cyo gusenga ndamubwira rero Liza tukiraho mu bintu byo gusenga ngewe iyo tuvuze ngo tugiye gusenga ngira inzara yindi yo kunyica umbabarire tujye turya aravuga tujye tuzabishobora kandi iyo tutasenze ntago ndya sinyanja ku manwa ariko bavuga ngo ni isengesho narihungiraga kure nkamubwira bakubeshyo kandi koko nabaga ndi kwayura buri muntu Liza arangije abinyigisha gake gake ariko nasabye Imana yuko yanyereka umugore tuzabana ndabyibuka rero ubu tukimara gupropozanya nibwo ndi kwihuta munyihanganire nibwo yavuze ngo nidukora ibi bintu tuzabikore neza tuzabane kuko hazabaho n'iherezo ndamupropoje umudamu umukobwa arangije ijambo we yaratashye nkuko abandi bameze baba propoje bagiye bapostinga ntiyapostinze yararindiriye arangije arambwira ngo bu ngo zikintu ngiye kukubwira ni cyane ngo kuva navuka nkiga ngatsinda kuva nava mu rugo ako ni aka kabiri akambere anyuzwa uko abayeho so aka kabiri ngo sindabona umuntu numbwira ngo congratulation ngo kuri proposal bayimbwiye numva niza amarere ngo bambwiye ngo congratulation ngo nta wundi muntu wigeze ubimbwira kandi ubwo kuri proposal yarambwiye uramutse umpropoje ugapfuka muzamenye kutazihesha icyubahiro Imana uzaba uyisuzuguye kugira ngo nkubahe neza ntuzapfukame Liza arambwira ngo urabona arangije arambwira ngo urabona mbere yuko mupropoza yarambwiye ngo ari ukujya guhiga uri kumwe na cyangwa kujya guhiga wenyine wahita meke kandi nawe akikubaje cyakunanira narambwiye ati ntinya gupfa rero umbabarire najyana n'abandi bora umusista arabirutse arigendeye aransize umuhanda ndabazeriza kugiye se kandi nyirukanka musaba imbabazi bukiye mu gitondo aragaruka ndamubwira arambwira ngo reka ngukosore kuba ko Imana naganire nayo uzige guhiga wenyine sibyo Liza yaje kumfasha umuhigo kandi twese turabizi iyi nyamaswa imaje kubona umuhigo tuvuge niba zari intare ebyiri imwe ikajya guhiga ikabona indi bikomeza bihigira hamwe ariko hari igihe ya ntare ikura agacu ikigendera noneho ya yindi ikajya guhiga ahandi ikibonera indi famiye ikigumirayo ariko byari bimeze intare ikaberagiye nyine tukayibura amakuru tukazayamenya so Liza muri urwo rugendo mu bukwe ndi kwihuta mu bukwe burangiye ababyibuka neza yarapfukamye aha Imana icyubahiro kuko ntabwo yigeze abibona ahandi ashima Imana ko imukoreye ubukwe bwiza aravuga ngo wa Mana uri Imana tugeze mu rugo ubwo ibindi ndabyihorera uzabishaka azaza ndebe nta kibazo njye narabohotse tugeze mu rugo tugabana inshingano ndamubwira rero Liza njye nzi gukora cyane nawe uku gukora kwawe ndabizi ariko tugiye kubyara umwana ariko ndashaka ko uzihangane ibijyanye no kurera umwana ariko nakunda kumubwira ngo exercice niko najya mubwira ngo reka tujye dukora ibintu byose muri exercice siko namubwiraga ni njyewe wibwiraga kuko Imana yari yamunyerereje ndi gusenga nsengera umuhungu wanjye Mr Ray navuze ngo Mana ndashaka umwana w'umuhungu mwiza Imana yagomba kunyereka ko ari Imana nanabwiye Liza ngo uzite umwana izina bigende kuri icyo kintu mereye ku izina yise umuhungu yitwa Ray bivuga umwami king sibyo yahoraga yumva ko umwana we yaba ari king akamwambika nk'abaking hari irya kabiri ryitwaga Milo rivuga ibya Liza neza 100% kuko namubwiye yuko ngiye icyo ndakora nka papa ndashima amabyeyi ndashima izina ry'umubyeyi izina Milo ntidukunda kurivugana nubwo turi muziho rivuga urukundo n'ubugwaneza rikavuga ubuntu n'impuhwe imbaraga n'ubutwari muri make
muri make bivuga umwana wuje urukundo ahantu n'ubugwaneza uyoborwa n'Imana. Ababyibagiwe ayoborwa n'Imana Ray. Kandi mfukama ndi kubwira Imana, numvise ijwi rimbwira ngo nsaba ikintu kimwe cyonyine kikwereka ko ndi Imana. Ndapfukama ndabibwa Imana, ndashaka umwana w'umuhungu mwiza cyane. Navuze ngo sinshaka umukobwa, ndashaka umwana w'umuhungu. Nari mbizi ko umwana wese ari umwana. Imana yarize ibikomere byanjye, narize yarabizi. Irangije iravuga ngo okay, utazagaya ko ndi Imana, reka nguhereze uwo wansabye. Nk'ababyeyi bose muba mufite ubwoba iyo mugiye kwiseta kubyara. Riza arangije arambwira ngo ese eri ko meze nabi cyane, ko byagenze uku nuko, uyu mwana uzabigenza uko nguko. Arangije ntabwo Imana ari kwemera ko Riza agwa kwiseta, ko n'ubundi nari kwivuguruza waho. Nigeze kwivuguruza ku rupfu rwa Madame Safari Delisa nyumva. Ndavuga ngo Mana ntabwo uri Imana, ukoze ibi wakoze biriya nyisubiza no muri past. Nta Mana nukuri nawe bitegerezeho ureka kudukanga. Ndayigiye uwo munsi nanabibwiraga Riza cyane. Ndangije ndavuga ngo Mana ntabwo wabyemera, kuko ntabwo yagiye kwiseta nk'abandi bagwaho, ahubwo yakoze ikintu Imana nyine iramufatira muzamura mpaka imugejeje igomba kumugera, kugira ngo umwana agire imyaka 2, reka mvuge amezi 3. Ubwo mvuze imyaka 3, ndi kuva ku myaka 6 manuka kuri 3 ngeze mu mezi 3. Mu mezi 3 twari dufitanye projet na Riza, nkajya mbona iruhande rwanjye naho hari n'abandi kuri moto, nkavuga koko ubu wabona nkoze accident madamu wanjye gasigara heru, nkabona neko n'ubundi ntayo nkoze. Ndota umuntu twese dutekereza ko agomba kugenda, ariko mbona icyumba cyera cyane. Arangije arambwira ngo Didi, arambwira ngo eri nyaruka tate ntago ameze neza. Nari nanze kumuvuga ndamuvuze kuko ari muzabukuru, ntago ameze neza, nyaruka. Ubwo ni mu nzozi. Arangije mbona arrière ahetse umwana Ray, kandi Ray ko ngana kuriya niko nabibonaga. Arangije arambwira ngo tuza nta kibazo. Ndangije nabaza ese ko munyihutije kandi mbona tate bimeze ukuntu, nta kibazo afite. Ariko hagataho umwanya wa tate nk'uko nguko tumeze hano, hari indi ntebe iri vide, ariko hari umuryango winjiye kubazwa yari ariyo hererana. Mbibwira mama, nawe dusangira ijambo rivuga ngo none se sashaje. Riza mu misi ye ya nyuma yarankunze, kandi kuko yarankundaga nakunda n'abantu bose, sindavuga ibyo bavuze by'ama birthday, ariko nk'umugabo najyaga muvuga ngo rero Imana ikunda cyangwa amafaranga, akunda umuntu yakipinga, naga amafaranga akunda kuzerera. Riza ngo yego ndabyemeye, nuzereza amafaranga ntuzubaka inzu. Niko namubwiraga bwacya mu gitondo ngo man runaka afite anniversaire. Igitangaje yarapfuye, yarapanze anniversaire ya Ray. Aba bose bavukana uwo yakoreye nk'abandi keke nashyire hejuru, yakoreraga abandi bo hirya, ariko abangaba mwari mubizi nyine ko keke bigomba gukorwa. Riza mu misi ibyumweru bya nyuma nabonaga ibyo bintu ko agomba kuncika, ariko sinsobanukirwe n'umwana ni tate. Kwa gatatu yagiye kugura ikanzu ya mama. Twavuye mu myaka 6 amezi 3 tugeze kwa gatatu turasoje. Arambwira ngo mvuye kugura ikanzu ya mama. Nkibona narayirebye, ndavuga iyi kanzu ni nziza pe, ariko ntago mama arayikunda, abyumva. Ndavuga iyi kanzu ifite ibintu bya gold, ifite ukuntu ifite bagomba gufunga bikenera kwambaramo kora. Ndavuga ntago mama yayikunda, ariko gerageza wenda basanga uyu munsi narebye nabi. Arangije aragenda ayigeza kuri mama we, ahereza umumotari ayigeza kuri mama we. Mama we n'ubundi biba kimwe ntiyayikunda. So akibibwira Riza, nge nari ndi busy ndi mu mibare. Hagati aho Riza yari yaragaritse akazi kuko yari umugenzi ugomba kugenda. Arangije arambwira ngo eri
nkimara kubimenya mbona ndamwitegeza ko umuntu yo mukunda umaze kumumenya mbona ari kurira ntaze uri kurizwa ariko nta kibazo ndangije ndamuga okay nta kibazo mama gusabye ko nzahindura yego nzajyayo kuwa gatanu niho ngeze ubwo arabura amasaha make arangije arambwira ngo agiye muri salo dufite ubukwe ariko wihangane ariko mbere kuwa gatanu yagiye muri salo kabiri arambwira ngo rero eri aho bigeze birakomeye ibyo ngiye kuvuga ariko nafashe keke ebyiri gutya mfata amabox y'umushuti wanjye ubwo nakoze akazi yari yarantumye gufasha abandi utabashakaho inyungu gufasta keke z'akazi kawe then no gufasha mama njyana imitwaro 4 icyarimwe igera ku ba nyirayo neza barabikunda oya ahubwo nagiye no gukosora ibyari byapfuye noneho ndangije mbifite gutya ariko n'ubundi nakomezaga ntekereza impanuka tugeze imbere ngifite za keke umumotari yari yafatiyeho ari kugendera muri 50 kuva ko umuvuduko wakwica umuntu haza umumotari hirya wafatiyeho kumurusha uri muri 70 gutyo motari aba yamubonye amubona muri amasegonda muri ako gahe gato k'urupfu afunga feri agifunga feri undi abirinduka tureba motari arambaza kutagize ubwoba ndawe ati uru rupfu mbonye gutya ntabwo ari ngiye rushaka sinzi uwo rushaka ko ntabwo ari ngiye rushaka ndumva nezerewe ko njye natinyaga gupfa no gufungwa ibyo bintu bibiri utabitinya yisohokera akubitinya arakomeza byumve nyine kugira ngo avuge ati nzabigiraho inkuru noneho mbona ibyo bintu iyo moto iyo nikubita hasi yari kunkubita hano muri uru rubavu bigeze saa 3 mpamagara nafite ibyo naganiye nariza nyine muri kuwa gatanu yatashye sinamuga ko nawe niyo mpanuka sinagira icyo mwereka arangije amubwira byose agira abasigira umugisha ndabyibuka yagize abasabira umugisha naba usigira nibya nshinga ubwo turi mu ijoro ryo kuwa gatanu saa 7 z'ijoro mukora massage yarananiwe no bwa mbere mu mateka nari mukore massage si bayise ndangije kwa gatandatu umukobwa no saa 9 nkajya mbona ntago ari gushaka yabuze ibitotsi ndamaze byagenze gute ngo nabuze ibitotsi iyo riza pfira mu nzu nari gusobanura muri ribu iki nari gusobanura iki riza yabuze amahoro kumbe iwe n'Imana ye bari guciringa ukuntu biragenda kuwa gatandatu kumusinyirizina yanze kunyereka amaso ye nk'umugenzi ababizi neza umuntu yari bugucike ntaguha amaso ni njyewe ujya utwara keke zose mu modoka naramubwiye ngo waretse tukagenda wandindire ko ari akantu gato ngo no ngo ndagiye rizajya mu bukwe namubwiye ko ngomba gusigarana umwana asiga mbwiye ngo yabwiye Reyi mu gitondo yabwiye Reyi papa naga ariko Reyi nawe yagaragaje sign kuko mu gitondo yagiye yicara wenyine ararira noneho nje iyo umuntu arira numva ukuriza nibitugane arangije aramubwira ngo mwana wanjye Reyi ntago papa kunda umuntu urira ubusa kuko aba yumva ko ntacyo wabuze niyo mpamvu ashobora kukunyuza aganyafu agiye ari gusohoka arangije arambwira ngo ngo ntuzajye ukubita Reyi ngo uzajye umuba hafi iyo ariza abafite icyo ari gushaka ujye ubanza umenye icyo ashaka Maki yaransezeye yarampaye ubutumwa kandi bwiza riza arambwira ngo agiye gusura mama ndamubwira se wowe ugiye gusura mama iri joro bito ngo sintindayo ajyayo n'ubundi aho yajyaga yabansaba uburenganzira pe yansabaga uruhushya ntiyagiraga agakungu ngo agakungu we kabaga mu bavandimwe no kwa mama niho yiberaga ntumbaza izindi nshuti ngo baratindana mutabonanye saa 12 ntacyo muri buvugane riza arangije muhamagara ubwa mbere ntiyamfata ubwa kabiri ntiyamfata ubwa gatatu ko nari nsinzire muri ako gasinziro nashidukiye hejuru ndavuga ariko riza ko atarata ubwa mbere wapi ubwa kabiri wapi ubwa gatatu ndavuga ati ubuse pasi ntaragira ngo nafushyira ngo
ndabyirengagiza. Mpamagara Pasi ntiyamfata, mpamagara Didi arambwira ko rizashize iminota mike agiye, mpamagara Pasi nanone ntiyamfata, mpamagara Riza ntiyamfata. Nyine muri iyo situation mbaza Tracy akibimbwira ngo Riza yatashye, ubwoba bwaranyishe bwa bundi butabaho, kuko ni yamanuka nawe aranekereza. Ndangije ndeba ku isaha mbona ni saa 4, mvuga ko Riza yatinze kuza kandi sinyambasha kurya adahari. Niyo najyaga kwa mama arabizi, namaraga kurya nkavuga ngo ebana moto irancukuza njye mu rugo kabisa, ngiye nkunda ibiryo byatekewe mu rugo. Ndataha ndangije nakira inkuru ngo Riza nguyu umumama nahamagaye Riza kuri iyo nshuro ya 7, nguyu umumama yakoze accident. Nta rindi jambo nagombaga kubaza, ni ya grave cyangwa? Muganga ntiyansubiza. Ndakubaza ni grave cyangwa? Muganga arambwira ngo turi kumubutabazi. Mbamaga Eric ndi kubimusobanurira, Muraza arampamagara. Muraza amamagara ambwira ko rizakoza accident deja nabimenye, ariko abimbwira numvaga ko bari kumwe nawe muri kumwe. Ubwo muri ngiye nado yagiye kuri aba Muraza nanone byagenze gute? Kuri ibi bintu nabimuzi yose. Eric ahita amamagara nanone ngo bofre ngo umbwiye ibiki ko nukumbwira ibintu nari kumva. Arangije aragenda agerayo na mama, ngewe ubwo yise mfata moto direct, ikimuhita yenda gifashe kihuta koko. Ndangije nta n'amafaranga nari mfite kuri telefone yanjye, kuko Riza ni wowe wari ufite telefone ibaho amafaranga. Noneho arangije mbwira umumotari, ndamubwira wumva kirira 1000 kuri iyi nimero. Noneho duhagarara mu maferuje hagati rero, mbona ambulance iratambutse. Ngewe buri munsi nyangira amatsiko mbonye ambulance mbanza guhengerezamo ndene nta muntu wanjye umutwe, mbambonyemo mama, ndavuga amahoro. Mama araza kumbwira icyavuyemo, ubwo deja amakuru y'ijuru yangezeho. Mama twaganira umunsi wose nabikubwiye. Now tujya ubwo bwari bwinshi, ndavuga se ngure agacupa kamwe n'inywere kugira ngo muganga ibyo arambwira mbashe kubyakira, ntazabeshyira agacupa, niko nese mvuga. Turagenda, ariko Riza yigeze ansezeraho arambwira ngo sinzongere kubona unywa bino bintu, si byiza kubera yuko byatuma ubyimbinda. N'amafanta nari narahagaritse, abari kumbona ndi kunywa amazi. Kandi agafanta ndagakunda cyane, ariko ndi kunywa amazi kuko ubu nyine nemeye inzira ya Riza. Uruhande rumwe rwa Riza ntago rwagiye, rurahari, n'urwanjye rurahari, ariko byose nzabimbikombininga. Nibwo rero nageze ku bitaro mbona amaguru ya Riza yabaye umweru, mwege nari nabibabwira, ndayabona yabaye umweru, ariko nakubonagamo imbere n'abaganga, nyabonye yabaye umweru nk'umuntu ureba filime. Ubwo nyine ndabyumva, ndeba amaso mbona yari kugenda. Ndangije ndavuga Riza uransize, ndabyemeye, nzakora ibyo wagombaga gukora. Mission narigishijwe exercice nakubwiraga, ni Imana yambwiraga ngo ntangire nitoze exercice kuba kutagira ibanga nkabikubwira. So ntago exercice yari igenewe wowe, yari igenewe ngewe, kandi ndabyakiriye. Turasohoka, Eric aza kumpumuriza na mama. Avuga aba bantu se nkikomeza. Sasa bamujyana muri radio kureba ko ahatagize ikibazo. Bamujyanye bakatubwira ngo moto ngo yakoze accident, ngo imunyura hejuru. Mwese muzi ibiro bya moto, iyo ibikora yari kugira ibyanyuza mu kanwa haye, so iyo imunyura hejuru. Ndangije ndigendera, ntacyo byari bitwaye. Mbaza muganga, bavuye emergency, ukuntu bavuyeyo. Bavuye emergency bajya muri radio uko babonaga amahirwe gihari, ariko bageze muri radio bapima mu mutwe, ariko bageze hano kuri iki gice cyo kumunda, Riza arangije atangira kugaragaza ibimenyetso. Barirukanka bashitura umutima, baba baragiye. Bagezeyo ngewe ubwo baciye hariya, ngenda njya kubatangwa ngo yandebe filime ya nyuma. Ndangije bamunyuzaho, ndamureba, mbona burya ameze, ndumirwa, ndavuga yego. Ubwo deja ariko nari namaze kubyakira, ariko ntarumva amakuru. Itangenda mbona umuganga nyuzaho direct,
n'amaraso yafite aragotwa ntabwo yazi ibyo ari byo ngo abantu ngo uramuntu kuducika tubibona ngo twihute barabaganga n'abasirikari so twihute ni kwikora hita mucunga ndavuga uriya ntabwo yambonye ko ndi umugabo wereka njye kumubaza namuga muganga amakuru ni meza njye ndi umugabo wa Liza yarasiza yahinduye nani biriya bita yari yasiza yihinduye hari harimo ngewe nawe gusa atwite none hano harimo we na Rey yasiza yihinduye ndangije mwereka ifoto n'umudamu wanjye niko namubwiye mbwira bite arambwira ngo ibintu ugiye kukubwira ntago abaganga bapfa kubivuga ariko twikuremo umubiri w'abantu n'ibyo kubeshya 90% ntibishoboka 80% ntibishoboka 70% ntibishoboka gusa ari munsi ya 50 amakuru ndayakiriye tigendera mfata pasi turarira Eric arankomeza ndavuga ngo wincuka sindi umwana si ugiye mbibona ndaza na mama we ndamuhumuriza ndamubwira ati ibintu rero ni uko mbibonye ntago bari kutubwiza ukuri Eric atuga ngo baduhaye iminota 20 yo gutegereza ariko abuganga uduheze iminota 20 no kugira ngo dutuze mu mutwe bamenye ukuntu baradusobanurira Liza wanjye anshika cyo sigara gutyo ariko ndi kugerageza Liza yari wa muntu mu buryo bw'Imana yabyuka agashaka ko Rey yarya ariko mbere yuko ashyiramo ibya Rey yabanzaga gushyiramo isezerano ry'umunsi buri munsi isezerano ry'umunsi umunota umwe kubumva niba yaranungira ibitotsi nahonga mu ijambo nkasinzira cyangwa nkababize none isezerano ry'umunsi uko yaryumvaga muri iyi minsi 2 navuze reka mbyibuke neza nagiye isezerano ry'umunsi rya mbere ndaryumva ndikanga isezerano ry'umunsi yo mu Baheburayo nanone ndaryumva ngo Imana ishibuye ntabwo ndikanga nabaye nuko bimeze nzajya mbigerageza ngiye mbyuka nirebera amakuru y'umupira n'imyidagaduro kumbe rizabanza kubureba isezerano ry'umunsi acyanyuma yari yarakoreye projet Pasi ayimukorera yanditse nziza ayikorera na Tracy akajya ambwira ngo eri ujye uzibuke kureba kuri telefone hari projet yanditse yawe ugomba kugenderaho ntabwo ndayivuga yose yari projet y'akazi kanjye kamakeke nta nubwo ndaza kuvuga ibirenze ibyo projet kuko yari projet ya YouTube kandi najyaga muga ko ntashobora ibintu bya YouTube kubera yuko ngewe nkoresha imbaraga nyinshi ariko kubera ko Liza yabinsabaga nuko nsoza yaranditse ngo hari Thursday hano mbere yuko atabaruka urabona ko hari ibintu byinshi cyane nawe uri umuntu ugira ubuteni wabisoma nari mbufite yashakaga ko dukora ishuri rikomeye yaranditse munsi saa 6 z'ijoro n'iminota 6 yaranditse ngo mu rwego rwo gukurura abantu benshi kuri YouTube nakugiraga inama urumva ntago arimo sibyo ntago arimo nakugiraga inama yo gukora iyi video imeze nka documentaire irimo amarangamutima gusetsa byoroheje inyigisho z'umwuga n'inkuru z'ukuri iyi format ikunda kugutuma abantu bareba video kugeza ku musozo kandi bakagaruka kureba izindi video biragoye ibyo yansigiye gukora ariko nzabikora mwakoze cyane kumba hafi ndashimira mama wanjye wankundiye Liza wanjye cyane wamubaye hafi saa 6 z'ijoro wese wabyaye se woheje message usengera Liza y'iminota 3 byabaye byiza ndashimira mushiki we biragoye Daivona warabikoze neza cyane Liza agiye afite ibyo yagombaga gukora nzabikora misiyo yampaye ya nyuma yari yo kuvuga ngo uzafate yikuyemo uzafate Rey umujyane kwa Serubibi umubashikirize n'umwana wabo Tantine Rosa na tonto mwitwa ba Serubibi nitwa Serubibi Rey yitwa Serubibi n'umwana wanyu kandi igihe nikigera tuzabiganiraho neza ndumva ariko bimeze ndashimira mama wa Liza utarambonyemo ikigwari cyane
hari igihe banyibye telefone y'akazi, we murabaho gute, ahita anyohereza 50,000. 50,000 nibigura telefone, hita nongera amafaranga. Iyo nkunga yari imeze neza. Ndashimira Pasi watumye Riza anshima, kuko iyo bihakana byari kugenda uko nguko. So ndashimira Jonani wakomeje kumba hafi igihe cyose, kandi uracyabikomeje. Nari nananiwe kurira, aje ndarira, afite icyo avuze. Ntabwo abaruta mwese, ariko generali nyine na brigadier general afite uko baganira, mwabyumvise. So ikindi ndashimira Imana yantwariye Riza, yamutwaye heza cyane. Ndabivuga nseka kandi nkomeye. Mama wajya gumbwira ngo sasa kujya ucanganyikirwa ugafata iki ukagihindira iki. Ndibaza kunezerewe. Ndashimira Imana yacoboje guhagarara hano hantu ngiye ubwanye nkaba mbishoboye. Ntago abantu bajya yuka kwishimira ubwabo. So ngiye ndashimira Eric Serubishyaka, Eric uhagazanga wabishoboye, bikaba bigenze neza. Ejo bizaba byiza, tuzamuherekeza neza. Yegerane na Kenny, amubwira amakuru y'ijuru, yegerane na ba mama na ba sogokuru. Hagataho nari navuze ko nakanyuma, nari navuze ngo akazi k'amakeke kanyiciye umugore ndagahagaritse. Oya mubyumve, naravuze ngo ndagahagaritse, niko navuze. Yerekwa ry'Imana rirakomeye cyane, niyo mpamvu ari byo ngiye gusorezaho. Ndi umuntu udakunda kujya hanze, ababizi, sinkunda igihugu kitari u Rwanda. Ndangije ndavuga ubwo ngahagaritse na projet twari dufitanye, ibigi imodoka amamoto nibyo bimuhitanye, imihanda ndabiretse, niko navuze. Ndumwe mu bantu bavuga ikintu nkahita ngishyira mu bikorwa. Ndangije iyerekwa rirazarira ambwira ngo niko ko Rwigema yaragupfuriye ku rugamba ageze mu gihugu, si byari gushoboka ko abari bahari bari kuvuga ngo dusubire inyuma vuba, birakomeye. Ariko Kagame yaravuze ngo twende tusonge mbele. Riza yakundaga ko mba umuntu w'intwari w'ingirakamaro. Ukuntu byagenze naravuze ngo sasa Riza yapfuye avuye gukata keke y'ubukwe. Iyo agera hano byari kugenda uko, sibyo? Noneho ubwo yagiye, mpagarika akazi mb'ikigwari, mpagarike projet twari dufitanye, asize zanditse. Mu by'ukuri byari bigoye muri iyo situation. Ndangije nabati ndagenda aho yarari, mama arabyibuka, ndapfukama aho ngaho bakiri kumva hari sense z'ikibazo gikora. Ndamubwira Riza umbabarire, nzabikora uko bishaka, projet zanjye za art test bakery nka keke nzazikora, ariko na projet zawe wari urimo zinzira za YouTube zigoye kuzumva nzazikora. Projet z'umwana wazanye umwana uko yari ameze, Imana yari kuzatuma mvuga ngo Imana nibaho, ariko mbona ukuboko kw'Imana kunyibutsa yuko nasabye Imana yuko yanyereka ikimenyetso. Murabizi ko nari kuzavuga ko Imana itabaho iyo rizapfira kwiseta, nayo irabizi, ariko iravuga ngo reka noneho mbanze mugeze mu myaka 2, avuga ngo pipi papa indege, ibi byose utujambo tumwe reka mureke agende. Noneho ibyo yarambwiye ngo nsaba kimwe cyonyine, icyo nasabye nibagiye kwibwira ngo uzaburetse ariko kugira uwo utwara atarakora ubukwe. Nuko urugendo rwa Riza rurangiye. Namukundaga cyane, ndanamukunda cyane. Ndabakunda mwese, mwakoze kuza, mwakoze kwihangana mukicara mugasinzira mu mutima, mwakoze cyane. Twese hamwe haleluya! Ko mwacitse intege, haleluya! Ejo n'umunsi mwiza, murakoze. Eri